mwami imbaraga usigira amavuta kugira ngo ubutumwa bwiza agiye kuvuga mwami Imana yacu utugire umumaro twagiye kukumva byose tugusabye tubyizeye mu izina rya Data n'Umwana n'Umwuka wera. hano mu minsi make atambutse yasukuye witwa Betelehemu nari ndi ku mudugudu wa Matyazo kandi twagiranye byiza muri paruwasi bamwe kwiteranira hano. Imana niduha umugisha. Turagira ngo dufate Bibiliya zacu dusome ijambo ry'Imana ryo kudufasha muri aka kanya ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Luka igice cya 2 duhere ku murongo wa 39. Basubira i Galilaya mu mudugudu wabo w'i Nazareti. Nuko umwana arakura agwisha imbaraga yuzuzwa ubwenge kandi ubuntu bw'Imana bwari muri we. Uko umwaka utashye ababyeyi ba Yesu bajyaga i Yerusalemu mu minsi mikuru ya Pasika. Nuko amaze imyaka 12 avutse barazamuka kuko umugezi w'iyo minsi mikuru wari uri. Bamaze iminsi basubirayo. Umwana Yesu asigariye i Yerusalemu ababyeyi be batabizi. Icyakora yibwiraga yuko ari mu itara ry'abantu bajyanye nabo. Nuko bagenda urugendo rw'umunsi umwe maze bamushakira muri bene wabo no mu nshuti zabo. Bamuze basubira i Yerusalemu bamushaka. Hashize iminsi 3 bamubona mu rusengero yicaye hagati y'abigisha abateze amatwi kandi ababaza. Abamwumvise bose batangazwa n'ubwenge bwe n'ibyo abasubiza. Bamubonye baratangara. Nyina arabaza ati, mwana wanjye, ni iki cyatumye utugeza utya? Dore njye na so twagushatse dufite umutima uhagaze. Arabasubiza ati, mwashakira iki? Muzi yuko bikwiriye kuba mu rugo rwa Data. Ntibasobanukirwa n'iryo jambo ababwiye mu makira amagambo y'Imana. Yesu nashimwe. Iyi nkuru dusomye itweretse neza ko uko umwaka utashye ababyeyi ba Yesu kuvuga ngo ni Yosefu ndetse na Mariya bajyaga bajya i Yerusalemu bagiye kwibaruza ndetse bagerayo bakanya Imana icyubahiro bakayishimira ko uwo mwaka yabarize. Ngo baza rero Yesu agize imyaka 12 baza kujyana na Yesu maze bajyanye. Yesu ahageze asanga i Yerusalemu hari urusengero rwiza cyane, asanga ibintu barimo baganira aho hantu ibintu binejeje cyane. Yesu ngo yisigarira aho ngaho. Amen. Yesu basigara aho ngaho muri iryo teraniro maze barahindukira baragenda bakora urugendo rw'umunsi umwe. Baza kumenya ko burya basize Yesu. Bakristo bavanywe burya guta Yesu kagenda n'ikibazo gikomeye cyane. Barahindukira bakora urugendo. Bibiliya iratubwiye ngo barugeze iminsi 3 maze baza kumubona bashakishije barangije amatakazo y'abaye benshi. Ngo baza kumusanga mu rusengero baramubaza bati, mwana wacu ni ibiki wadukoze ko tumaze iminsi 3 tugushaka? Yesu arabasubiza ngo n'iki bashakiraga? Mbese ntimuzi yuko bikwiriye ko nibera mu rugo rwa Data? Yesu yari yicaye hagati y'abigisha, hagati y'abakozi b'Imana bariya, arimo yumva ibyo bigisha, abateze amatwi, bumva ikiganiro, bumva imbaraga z'Imana, bumva uburyo barimo babigisha indangagaciro za Gikristo, babigisha ibikorwa by'urukundo, uburyo bagomba kwihangana ndetse no kwirinda, bababwira n'igihugu cyo kw'ijuru. Yesu avuga ku bwabo bari kwiyageza igihugu Rwanda. Haleluya. Iyo tugeze hano tugasanga bavuga ibyo mu gihugu cyo mu ijuru, bijya bitunezeza cyane, tukumva ndetse tugeze muri domene yacu, kuba muri iryo teraniro bigatwubaka cyane. Imana nitugirire neza cyane. Uyu munsi tunejejwe n'abo bana bacu baduteranyije, kandi rimwe ibyo Yesu yajyaga akora mu gihe yari arimo avuga ubutumwa kugira ngo Yesu abone abantu agira icyo ababwira. Byasabaga ko hari igitangaza akora ku musozi maze abantu bagahura, bamwe baje kureba, abandi baje kumva, abandi baje gushungerera, abandi bavuga bati nubwo tugushe ubwo uri gukora ibitangaza reka tumusange natwe tugirire neza. Imana nitugirire neza. Uyu munsi niko Imana yasohoje ubukwe bw'aba bene Data bwaduteranyije uyu munsi kugira ngo tuze guhurira n'Imana abantu tuganire nabo. Imana nitugirire neza cyane. Ubukwe rero bwa hano ku isi Bibiliya itubwira ko butwibutsa ubukwe tuzabamo mu gihugu cyo mu ijuru.
batarabimenye itorero ritarabimenye Imana ibaregesha nimubashimira ababana rero nayo Ngozi ya Edeni maze kuri umuntu wa mbere ubwo yagiraga ati si byiza ko umuntu aba wenyine reka muremere umufasha umukwiriye kuko tubisanga mu itangiriro ibice 2:18 kugeza 21. uyu muhango ushushanya ubukwe bwa Kristo n'itorero rye mu buryo bw'umwuka. ni umurunga ushimangira igitambo cy'urukundo kugeza ku gupfa. Yesu Kristo ubwe nawe yubahirije uyu muhango ubwo we n'abigishwa be bataha ku bukwe bw'i Kana y'i Galilaya. Kubw'ibyo rero bimenyekane kandi byumvikane ko ari umuhango ugomba kubahwa kandi bakurikizwa n'abantu bose mu cyubahiro no mu rukundo. Ndagira ngo basabe mwese bari hano muri iri teraniro guhaguruka babaziki Solange cyangwa kuri Aphrodisi yarambura ikiganza kuva mu ijambo bakakitubwira. Uzi ikintu cy'umuziro kuri abo bana bacu bombi. Unabika niba mubyemera ko bashyingirwa mu bigaragaza ijambo ryabo. Mwene data Nsanzimana Aphrodisi nawe mushiki wacu Iradukunda Solange, ko mubizi ubukwe ni igikorwa gisoza imyiteguro yabyo igihe kirekire, ko atari igikorwa mukoze muhubutse. Ndahamya ko mwabitekerejeho neza buri muntu ku giti cye, kuko ukubana kwanyu ari ukubana akaramata. kuko umwami Yesu yavuze muri Matayo 19 mu magambo yavuze ati icyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata, cyangwa akabana n'umugabo we akaramata, bombi bakaba umubiri umwe, bituma batakibana ahubwo baba babaye umubiri umwe. Bityo rero bene data ndababwira imbere y'Imana n'imbere y'itorero ryayo ko gushyingirwa atari umwambaro wo guhinduranya umuntu ashatse, ni inshingano ikomeye ku bana iteka. Abantu batandukanye n'urupfu cyangwa kwizigama. Bigaragara rero ko nta kwahukana, nta gusenya, nta no gutana. Hari igihe abantu bajya barushya abacamanza bakajya gusaba ubutane, kandi muba mwararahiye mukarahira mufashe ku ibendera ry'igihugu ko muzabana mu bwumvikane kandi mukabana iteka, mukongera mukarahirira hano mu itorero. Ariko igihe kikagera mwamara kugera mu ntege nkeya, cyangwa abantu bamara kugera mu ntege nkeya bakajya gusaba abacamanza kubatandukanya. Ntabwo ari ubukene. Urabona ko mwatuye abantu bangana gutya kugira ngo baba bahamya uko mushyingira. Bityo rero ndagira ngo mwabitekereje neza nk'uko tumaze kubivuga, bityo rero muzirinde ikintu cyatuma mutandukana, muzirinde ikintu cyatuma mwahukana, muzirinde ikintu cyatuma musaba ubutane. Imana izabibafashamo nimugire umwete wo kwegera Imana musenga. Ndiringira badashidikanya ko mwabitekerejeho neza kandi mukabisengera igihe gihagije, mukabona ko mugomba kubana mushingiye ku rukundo rwabahuje mu gihe mwari mu gihe cya fiyansaye murangamiza. Akaba ari nayo mpamvu yatumye mutumira abantu bose n'abandi bari muhira mu mirimo kugira ngo munezeranwe, kandi mugasaba n'itorero gushyingirwa no gusabira umugisha murabisaba ibiganza. Ndasaba nkomeje mu maso y'Imana kuzajya muzirikana ko ibanga ry'ukuri rifasha kubaka urugo ari uguhora muhira urukundo rwanyu mushingiye ku ijambo ry'Imana. Kuhira murabizi, kuhira mu gifaransa bakoresha ijambo irrigation, ni ugufata amazi ukagisuka ku mbuto
kugira ngo irusheho kugira ubuhehere. Ibyo bikunda gukorwa mu gihe cy'izuba. Bityo rero namwe muzajya muhira urukundo rwanyu kugira ngo rudakakara cyangwa rugakonja cyangwa rugasubira inyuma cyangwa rugacogora. Muzajya murwuhira umunsi ku munsi. Mwibuke umwanditsi wa Zaburi 127 n'umurongo wa mbere avuga ati niba Uwiteka atari we wubaka urugo, abarwubaka baba bari ubusa. Rwihanangirije mu maso y'Imana umurezi w'ijuru n'isi. Usabwe none uhereye none kuzinyumva abandi bagore bose n'abandi bakobwa bose bari gusanga mufitanye imishyikirano, ahubwo ukarangamira Solange. Kugira ngo usore gushotera abo banditse no kubareba, uzajya muhura gutya gusa utambuke wigendere cyangwa se uzabara kubasuhuza, ariko imishyikirano irambye bayibara. Twihanangirije imbere y'Imana umuremyi w'ijuru n'isi. Usabwe none kuzinyukwa abandi basore bose n'abandi bagabo mwari musanzwe mufitanye ubucuti, kugira ngo ubone uko uzagira kunezeza Nsanzimana Fabrice. Wabonye uwawe byarangiye. Babirishe ukuri, ntabwo mwazaba kugirwaho n'urubanza mu gihe cyose mwazaba mwirengagije amasezerano mugiye gusezerana uyu munsi. Ubefeso ibice 5 umurongo wa 22 turageza n'umurongo wa 33. Ni amagambo menshi ariko abareba mwembi. Solange imirongo 3 ni imureba, tubafese ni ikureba, imirongo 9 yubire. 1/3 cy'imirongo ikureba ni icya Solange. Mugambikire abagabo banyu kuko mugambikire umwami wacu, kuko umugabo ari we mutwe w'umugore we, kuko Kristo ari umutwe w'itorero, ari ryo mubiri we, ni nawe mukiza wacu. Ariko nk'uko itorero rigambikira Kristo, aba ariko abagore bagambikira abagabo babo muri byose. Iyo mirongo uko ari 3, 22, 23 na 24 ni inshingano zawe. Zikubwira ko ugomba kuganduka. Ubwo ni Solange turi kubwira. Kugandukira Aphrodise. Kuganduka ni ijambo risobanura kumvira. Nawe Aphrodise, guhera ku murongo wa 25 kugeza 33 harimo imirongo 9 yongewe na 20. Ni myinshi ije gukura umugabo. Umugabo ni ugomba guterura akaremereye. Bagabo, mukunda abagore banyu kuko Kristo yakunze itorero akaryitangira. Umurongo wa 26 ngo aryeze amaze kuryogesha amazi n'ijambo rye. 27 aryishyire rifite ubwiza, ridafite ikizinga cyangwa umunkanyari cyangwa ikintu cyose gisa gityo, ahubwo ngo ribe ryera ridafite inenge. 28 uko niko Aphrodise ukwiriye gukunda umugore wawe Solange nk'umubiri wawe. Ukunda umugore we aba yikunda. 29 kuko ari nta muntu wakwanga umubiri we, ahubwo yawugaburira akawukuyakuya kuko Kristo abigirira itorero. Kuko turi ingingo z'umubiri we. Nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore w'akaramata, bombi bakaba umubiri umwe. Ibyo ni ubwiru bukomeye cyane, ariko ibyo mvuga byerekeye kuri Kristo n'itorero. Nuko nawe ukunda umugore wawe nk'uko wikunda, kugira ngo nawe abone uko
ibyo yagukoreye uzabikora. Ibyo wabonye pale akorera Aphrodite, ukareba ko ikoti rihagaze neza, ukareba ko yasokoje neza, ukareba ko inzara zitashakongoye z'intoki kugira ngo zitazajya zibika mikorobe igihe mufata ubugari, mikorobe zo mu nzara zikajya ku bugari. Niwo uzajya usuzuma urebe utware ko rero inzara zimaze kugaruka, wewe niwo uzajya ureba. Imana ibamugishe kugira ngo Imana ibamugisha uzajya muzirikana iryo jambo. Nimurakara ntimugakora icyaha, izuba rikarenga ntimukirakaze. Murongo wa 21, kandi ntimukaberekere Satani mbere yawe, kandi Imana izabafashamo nimukomeze kubyitwararika. Ndagira ngo mubaze mwene data Nsanzimana Aphrodite ko wemera gusezerana na Iradukunda Solange kuzamukunda, akakubera umugore wamuhitiyemo, kuzajya umukunda ukurikije itegeko ry'Imana, kuzajya umukuyakuya, utazamurutisha abandi bagore, utazigera umuhemukira, mwaba mukize cyangwa mukennye, mubyaye cyangwa mutabyaye, arwaye cyangwa ari muzima, ubundi aracyari inkumi, ntazingibinganya mu maso, azagira igihe azingibinganya, uzakomeza kumukunda, nta kureba hirya nta kureba hino. Mwaba kweperi basezera nuko nyine ni bururu. Solange niwe uzajya uba ureba, nawe ugomba kureba. Umusatsi urabona wirabura, uzagenda hajya muri imyeru, hajya muri iyi myeru, nuko nyine n'uwo ntabwo uzareba abazaba bameze nk'uyu nguyu n'icyo gihe uzakugezeho kugira ngo twaba tumaze no gusaza. Oya, ni gusaza. Ndagira ngo mubaze niba uzemera nimero y'umugabo n'Imana n'umugabo, urabyemera uranga ikimaze kimwe byaturinde ururimi rwawe. Imana ikamuha uranga ikiganza cy'iburyo ureba imvuga y'amagambo. Imbere y'Imana Data izaha ubugingo buhoraho abayikiranukiye, igaca amateka ku bayihemukiye imbere y'itorero ryanjye njyewe Nsanzimana Aphrodite, nemeye ko uyu Iradukunda Solange ambereye umugore wanjye bwite, nihitiyemo, nzakunda kandi mwiteho, ambere nkurikije itegeko ry'Imana, nemeye kandi nsezeranye utazamuhemukira mu byiza no mu bukire, mu bukene no mu gihe azaba ari muzima cyangwa arwaye. Tubyemeye
tubyaye tubyaye cyangwa tutabyaye tuzakomeza kumukunda. isezerano mukuyakuye kandi sinzigera musimbuza abandi bagore tukazatandukanywa cyangwa Kristo agarutse kujyana itorero rye isezeranye mu izina rya Data wa twese Umwana n'Umwuka Wera. na Nsanzimana Aphrodis akakubera umugabo wawe bwite wihitiyemo, uzamukunda ukurikije itegeko ry'Imana, kutazamuhemukira mu byiza no mu bibi, mu bukire no mu bukene, mu gihe azaba ari muzima cyangwa arwaye, mubyaye cyangwa mutabyaye, ukazareka kwifuza abandi bagabo bose, ubitwemerere imbere y'Imana n'imbere y'itorero ryayo n'imbere y'abamarayika bayo. Imana igaca amateka ku bayihemukiye n'imbere y'itorero ryayo mbere y'Iradukunda Solange. Nemeye ko Nsanzimana Aphrodis ambere umugabo wanjye bwite niyitiyemo, nzamukunda kandi mwiteho ukurikije itegeko ry'Imana. Nemeye kandi nsezeranye kutazamuhemukira mu byiza no mu bibi, mu bukire no mu bukene, no mu bihe azaba ari muzima cyangwa arwaye, tubyaye cyangwa tutabyaye, nzakomeza mukunde mukuyakuye kandi sinzigera musimbuza abandi bagabo, tukazatandukanywa n'urupfu cyangwa Kristo agarutse kujya itorero rye. Isezerano mu izina rya Data twese n'iry'Umwana n'Umwuka Wera. mugiye kwambikana impeta nk'ikimenyetso cy'urukundo rwanyu, ko ndagira ngo basobanurire ku mpeta muri muzimpaye gatoya. Ibyo byose ni umuviriringo utagira iterambere, bisobanura ngo ni urukundo rutagira iherezo. Niyo mpamvu mugiye kuyambikana impeta y'urukundo rutazagira iherezo mu mibereho yayo. Icya kabiri, kumwambika impeta bisobanuye ngo nguhaye ubutware bwose mu butware bwanjye, ubutware bwose mu butware bwanjye. Icya gatatu, kumwambika impeta bisobanura ngo mweguriye ibanga ry'urukundo rwanjye rwose, ntacyo guhisha. Icya kane, bisobanuye ngo nari narakuze ubuzima bwanjye, none ndakubonye ndishimye. Nicyo bisobanuye kuri izi mpeta. Iyi mpeta nambitse umugore wanjye mu gihe cyose. amina Thank you.
mana ukomeze ubashyigikire kandi ujye ubasura aho bazatura hose mwami ntuzabareke mu mibereho yabo yose uje ubana nabo mana turabasengeye kugira ngo uzabahe kubyara abahungu n'abakobwa kandi urubyaro rwabo ruzaba rw'umugisha haleluya mu izina rya Yesu Kristo turakwinginze ngo wubakire urugo rw'umugisha kandi urwo rugo ruzagendwemo n'abanyamugisha aho bazatura bazagirira umugisha mana abazabagana bose bazabagireho umugisha mana ubutunzi bwabo buzaba umugisha imishinga mana bazakora yose uzabashyigikire mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti turabasengeye ukomeze ububake kandi witeka nyir'ingabo bakomeze mu mibereho yabo bajya bagukorera bashize amanga itabaza mana ryakemuriro kandi babe imbuto nziza yaho bazaba hose imiryango mana izabagiriraho umugisha haleluya inshuti n'abavandimwe izabagiriraho umugisha bamushubije no kubukeye turagushimiye kuko bitaho